nayiriho iriho kubera iki kubera imbanda imana izaba iri kumwe namwe no gukora mentor uyu munsi ni ukwihangana ukamenya uti nimbura ibi byose ariko amoke kandi ndi mu mana remember imana iravuga ngo revelation umurongo wa kabiri hasi haranditse ngo niyo wapfa urumva ngo ntuzagira ikibazo satani agiye kubashira kukime kuri test kukizami ariko ntuzagira ubwoba kandi niyo byaba bivuza urupfu ntuzabure feti muri njyewe niyo wapfa ugapfa upfuye muri icyo kimenyetso ariko ukanga kuva kwizima ugahagararira imana wigira ubwoba izaguha ubugingo ufite ubugingo niyo waba upfuye urumva so ariyo mpamvu you have to be mentally to be okay mose ri hano ku isi twumva ko kugira ngo umuntu ube okay wumve kumeze neza ari ukubera ubutunzi n'ibindi no kuba okay ni ukwemera ukumeze ukabibwira ubwonko bwawe the moment ubaye okay with whatever happening that's when you find peace in you don't even worry n'ubwonko bwawe nta ubundi hareba ubwonko ntago hareba amaso n'ubwonko bwawe ntago bwongera gukwereka iki bya cya kibazo ntago bwongera gukibona uratuza niyo mpamvu akenshi uzareba ikintu utari wabona iyo kibonye bwa mbere sinjye I think ko atari njye njyenyine bijya bibaho mwanya ejo nagiye gushaka amatara ndayabona mbona itara rimwe iryo tara ryari rihenze pe bari kurigusha amadolari 700 ese itara ritoya kuki bari kurihenda guki nuko ariko akaba ari n'andi matara meza nibyo bindi byo muri Kenya ngo take it or leave it urumva so nari nyene itara n'ibikinda reba amatara n'amatara ngiye rero kunyonza ntwara ikintu ntakunze ngo nukwera amafaranga tubihone se byarananiye ndagi itara se maze kuri shira mu nzu everywhere I'm going Instagram I'm swiping I'm seeing the same light okay it's not the same exactly but it's the same type kandi the same light ndi kubona in fact ayo matara ndi no kubona ahubwo ndi kubona ari nagiye giza kurusha iryo mfite nuko ibyo mfiteri ribiti unika kubera ikintu kiri iruhande rwacyo ariko mba mbona ibyo ngibyo ndi kubona ari byo byiza mbene nkibaza kubera iki iri tara ntagiye najyaga mbona not even one minute ariko ubu ndifite nibwo ndi kuribona niba utajya ukunda kubona tuvuge Range Rover cyangwa niki wenda nko mu mujyi Kigali ushobora kuvuga oh hari Range Rover izi n'izi ni nkesha tenye ukayitunga nibwo ushya kureba ahantu hose unyuze ahantu hose ugiye urabona amarenjiro wumirwa sinzi impamvu ubwonko bwacu n'umubiri niko buteye ikintu wemeye nicyo kikuza mu maso ahuri ni ukuvuga ngo amadirishya cyangwa se ubwatsi ni ukuvuga ngo ishyamba ubona ibiti byo mu ishyamba nawe urimo iyo utunze imodoka kujya mu muhanda ukazibona zuzuye ariko hari izindi modoka utajya ubona kubibona bigoye nuna yisanga ahantu iparitse ari ubwa mbere uyibone kuva uwo munsi uzatangira ugenda uzibona ahantu hose zuzuye mu muhanda ukibaza wayi so niko rero biba bimeze ntago turebesha amaso aya ngaya turebesha ubwonko uba ugomba kumva ko nta kibazo ariko ni utangira gutekereza aho nta kazi mfite ibintu bimeze gutya ndi umukene meze uku ukajya stress my friend imbaraga zose za stress abantu muzajya muhura n'abatagira akazi nabo uzajya uhura n'ibi stress nk'izawe kubera iki niyo niwo mwuka niryo shyamba urimo niho wicaye mu bantu badafite akazi bari stress bameze gutya nibo bazaza ariko iyo wicaye no worries ukavuga uti ntako ni ukumeza ariko ndiho ntago ndwaye ujye wicara uvuga uti nta sida nta kanseri nta kibi byose niki ndi guhumeka hari umuntu ubifite byanze hari umuntu ubifite ugiyamye muri koma wifuza no kubibura byose ariko ngo abyuke byanze so akenshi you have to be okay mentally once you are okay everything goes okay buri kimwe cyose kiba sawa urumva so kuba rero okay ntago ari